Umeze neza? Meze neza. Reka nkubwize ukuri, muri iyi karitsiye, wumve ngo kuba nagize amahirwe yo kukubona ni imwe mu mpamvu igomba gutuma nta muntu n'umwe ushobora kugukoraho, Really? nubwo yagerageza. Tuzambona gutya. Iguruburu ni bogari. Ndakubita kabisa. Biragaragara. Come on. Niyo mpamvu nanjye nzakora igishoboka cyose ubwo nta muntu uzigera asubiza gutya. Urakoze, baby. Nanjye ndashima cyane kuba ngufite, kandi n'umunyamugisha. Thank you. Yeah. Byibuze nk'Imana iza kubisabana, impamvu y'Imana akicara nkibwira akantu ko yambaye amahirwe uyu musore wese yakwifuza. Okay. Baby, ujye kuntakagiza cyane. For sure, maze ukuze ko. Oh, baby, uri kuntera isoni. Oya, baby. Okay. Ushobora guseka muri ubu buryo vuba kandi bwanjye neza. Okay. Yeah, urakoze, ariko baby, nanjye ndagukunda. Mba mbona uri umusore w'inzozi zanjye. Yeah. Basi nabyo kongera kukubona igikobwa, basi nyemera hano hantu bitinde, numva hafite. Okay, it's fine. And gauge how I feel. I put my clothes on. Birimo mwigisha tubikore tutagusotangana. Iguruburu ni bogari. Ndakubita kabisa. Biragaragara. Yeah. Impamvu nanjye nzakora. Ese wowe urimo urashaka kugira ngo ugende gute? Uravuga, uravuga siko nahita nawe nkumenagura nkakwereka. Nakuga sevingi sasa cyangwa muri wita ko. Ibintu byose muzakora muzakine n'ibindi, apana gukina n'umugabo wanjye, my man.